Akwivi, urabona ibintu byose uba wateje. Urabona intambara zose uba wateje. Ndarengana sinzi ibintu uri kumbwira. Nateje izi ntambara. Ati wazanye urugamba rwo kuzana rwo kujyana niyo rimu mugive. Nkubu niyo ruzahanare. Ninge ntabwo mbizi ahubwo ndaka nkubaza niyo rarihe. Ninjire kubibaza. Nizi ndabikubaza. Ari wowe watangije intambara yose yo kujya niyo ri ukabimupakira mu mutwe kugeza ijyaje kukureba ngo mugende mu mugi. Se nyambo. Niyo ritwe twapanze kujyana. Harubwo twajyanye. Hari ubwo gize ubona mva muri runo rugongo. Si wabimuzanye yose se urambwiye ngo muzigomba kugenda uriya munsi. Kugenda uko nkubita. Ive, mbabarira ushaka ukuntu bigenza ushaka inzira zose binyuzamo. Niyo ragaruke. Nge ndumva narambiye uzwe tujya gutega moto so tugize ku kazi. Ako shaka kucyo shaka kwigira umuntu ukunda akazi cyane nawe kabikabiriza. Singi ubyutse wabambaye bimeze nk'inigizi. Akuzi ati uzi ngo ubukano katariho. Ati bayamaze gufata yare. Bagumaye kugira mbetse neza riga nanaguseduza ariko ntambone neza. Kiramane nacyo niyo ruka ari cyane cy'abakirekira tukira dukerereza. Shangi no yaza saa 6 z'amanywa nge nacyo binwaye. Hanyuma suka mu byutse uje iki gihe. Nese se tuba turi kumwe nawe nawe ugiye hanga. Igajeje mani gusavinga amafaranga ya moto. Nsina nashaka ikindi kintu yagenya koresha. Ashize imiroti 5 ataranze ndahita ngiye. Cyangwa ni kumamagara so. Wareba se. Na nubwo ariwe. Bona mwitaba. Ubwo na bashitse bashire ba. Na bashire ngiye ngira ndi single man. Koro negereje se. Vase. Kige ngiye buriya yese tari mu kazi. Nkagira amahirwe ngo profite ahantu nka kubona. Se tangiye kwimyeza naranajya n'icyo mvuga. Se kubushyizemo ko buryo mangiye kuvuga ibintu bitari byiza. Ibyo nago aribyo nikimbabaje ngiye mbanjwe no kuntu sambiri zigize itaragera ku kazi twese. Bani bya ni yese ko mwana wa boss ni mwana wa boss niba yatinze uzinduka nkanjye. Nise mwana wa boss ni ufite imfunguzo. Ariko ni ufite imwe za company yawe ze ka. Ariko gati nuko dukora ahantu heza ari nk'ahantu habibajya badukasa mu. Shangi na ahantu heza nkora byo da. Ahantu se nkora nkubona ugira ngo ahubwo se nyine ubwo uba mubwire. Biri ndabya byibutsa ahubwo kuzasunyibutsa ibuye. Mhm. Hari musore twa kangahe? Kwa kane. Kwa gatatu kuri kwihutisha imene. Nakadiru nyine mfite ka weekend ara boro nyine nzagira urumva. Atari na parya rwango by'akazi none niki. Wabonye umushere sije kumusoka. Banza nyine unyumva ari kumukihuta. Mbabara ndakwinginze. Nyambo reka nkumve nawe ugerageze unyumve basi. Nabyo kukumva yive. Kwari kuzajyana. Niba gusobanura ukuntu ibintu byose byagenze. Ngene nibereye hari haruguru kwagira gware. Rero umuntu ukuntu yaje ugakagera ngakiruka. Cye kwanzira ngo nyine kumva ngo aho wari uri ngo uko byagenze. Icyambere nuko watangije intambara kandi ive nge nago nzajya ndwara intambara watangije. Usubusindi kurengana mwoka byaramwe. Nyambo nge ndi hano mu rugo. Ntabwo nigize mpavu. Niyo yagiye Kigali. Ahubwo ukuntu afite ibibazo byo mu mutwe ntazahantu bituruka. Yagiye ate? Yagiye ate? Atari we wamwohereje se? Ngiyewe nari kumufata akaboko tugende akankurikira nkamwereka hanjye hanyuma gute wowe wamuhaye ukamubwira ngo genda witegure uze tugende. Wumvaga agiye kuza kitegura hanyuma akaza kwicara akamutegereza. Hano si wari uhari? Naringiye kwagira kwa. Yarahinjiye. Yarakubajije? Yarambajije mubwira ko agiye. Arenze tayiruka nkara gukurikira. Ubwo yarazanagiye. Kandi ngiye numvaga ari buguhamagaye kuri telefone ukamubwira. Hanyuma wumvaga. Mese ntabwo yari yagaruka basa. Njye naragarutse dore ndi hano mu rugo. Ntabwo yari yagaruka. Akubundi. Karame. Wabuzi agaciro k'umubyeyi n'umwana. Ndabizi cyane. Ndabizi pe. Nisi wabuzi ikosa ryo gutandukanya umwana na nyina atari ku bushake bwa cyangwa atari ku mpamvu zawe. Gusa nyambo ubwize ukuri. Niyo twabiganiriyeho. Arabikunda nawe yumva ashatse kujya Kigali. Rero nge ntabwo nari kubuza umuntu ibyifuzo bye kandi niyo ari nimukuru. Sundika nkoze. Wabuze ukuntu mama wabayeho kano kanya. Wabuze agahinda afite. Uzi ko atarya madasinzira atarya atananywa. Oya sa. Noneho azi ko ari kukubona widegembya hano mu mudugudu. Azi ko mwajyanaga byibuze atane kuvuga ngo ubwo ari kumwe na yiva umwana wanjye aratekanye. Nyambo. Atazi noneho ngo n'umwana ari hehe. Ngiye kugerageza nge kumushaka pe. Nje mbabarira nawe nibo byashoboka umfashe ikibazo na telefone ntabwo iri gucamo ngiye nyine n'abajama banje saje ari kuri sobazaza nyine bari kumwe n'abashuti babo bwanze kubwa nyine ngo abashiri babo sari kumwe n'abashuti babo ari kunyine batarabajama babakobwa nyine
Jewe urumva nafite agakunaka nabikubwiramo ndavuga ati mbikubwiye ntabwo twajyana. Nizamuhaze. Jewe se nkajya kuri muhaze? Yewe naho najya pe. Se kuki ibintu byanjye byose urumva wabikase. Ibaze none uko ngina no kugira mere kuno ibintu biteguye fresh. Kiramani ko namwicaze mutera injuga. Ndabwira ati no kugira menye ko nzagira meze fresh. Ubwira ko ndi bugukomeke. Nyine nuko analiza ni modoka n'umwe azayimanuka. None se wowe uzi gutwara imodoka? Agakomana yanjye. Ko mwana w'iki kazi zagiye kondanga wawe umbwira ko nazi gutwara imodoka. Uretse na automatic, manuel vitesse ya mbere manura muri kabiri gatatu kane nsubiza advance mba nagiye icyo gihe. Urazi gutwara imodoka? Agakomana yanjye. Nayize kera. Sha, nari binyere ndabyishimiye ko uzi gutwara sinari nzi ko uzi gutwara imodoka. Nibaze nzi gutwibaze no mwitwari nafunza gasambu sameze gutya abana ibirandi gabanye niba ndabaga muri bakabona no usohotse n'inzobe ngufungurira imiryango abona avuga atako. Uzi ko n'utabantu no banyemera basanzwe banyemera none umuntu wadanje. Ngiye abantu nago nagiye ngumva ibyo bintu mwara bipanze n'agakungu mugiye kujyamo. Anagaraga. Uburi umukobwa n'umuhungu mukagenda mukajya kurara iyo ngiyo. Ibaze ngiyewe Anet ngiye ngagenda ngajya kurara kuri muhazi. Isani tugiye nyi tukarara bigutwaye iki? Ukarara tukarara neza muhazi ukumva ari amahumbezi. Ngararana nande? Ko nese ko ari gitwa twajyanye wabuzi. Narumuhamagaye numve ahantu yaba ari. Byose shakisha impande zombi. Ikintu nakubwira cyo. Nukuri ko Imana niyo ri naramukagize ikibazo na kimwe cyangwa naboneke. Nange nawe turagirana ikibazo. Oya ntegire ikintu kiduteranye basi. Uretse kunkoraho. Tuza. Uretse kunkoraho. Niyo akaramukagize ikibazo cyangwa akagira ikibazo agirana na mama we. Nange nawe turababa. Si turi inshuti nyine mfasha. Urafasha ubushuti bwacu unyeretse ko nta kintu na kimwe buvuze. Turete tuba banzi nyabanzi ariko nyabanzuze. Nyambo basi mfasha twese dushyira amaboko hamwe dushake niyo. Nukajya unyinjiza mu ntambara we bwawe watangije. Nyine naso turi inshuti sibyo? Fasha basi ikibazo kirangira neza. Ese ko ukimara ukiri kwagere gwari cyangwa se biki ko nundi uko biri kose wahitse umenya ko niyo radahari. Wigeze unanamukurikira ngo umushake? Cyangwa warashura rya murasinzi? Wumvaga agiye kubaho gute wumvaga ari burarehe wumvaga Kigali buyinjiremo wenyine. Nero nge numvaga ko agiye kunshakira nkaho hafi yambura gahita garuka gasubira mu rugo tukazapanga undi munsi wo kugenda. Rero uburyo yakomeje akazinzira zose. Ikintu nakubwiye cyo niba ushaka kubushuti bwanjye tumaze kubaka kano kanya aho bugeze tumaze kuba ba best friend burangira none tukaba banze nge nawe tugasigara duhangana even iyo rabure oya nyine dufatanye basi fatanya nawe yinambara nge nayo itangijanye ndi kumwe nawe si sheri wawe niba ari sheri wanjye se njya kubwiye ngo umujyane n'uzu ubu numuburo urishima mfasha nyine umushake we nka sheri wawe nange mushake w'umuntu tumaze kuba inshuti banze ugerageze wowe uzi inzira yaciyemo unamuperereze byose mbone ko nabihangayiki ntazo nzi njye sundi utekereza ko ubu ngubu nje kubikubwira njyewe ntabanje kumushakisha maze kwa mubuza nge ndamukura he ibyo ntabwo bindeba yive ngafata ubushuti bwacu bugira igitambo cyo kubura kwa niyo rinondo basi nyambo mbabarira nyine mbabarira nge ngerageze haraga umuntu none sinshobora no mu buzima bwanjye kubigiza imisi n'arayo nagutwara nase kuko naba ndi kinuka nayo oya nago najya kurara kandi si tukajya no kurara rega nacyo nagutwara njye se njye ngubwire oke basi reka nkwereke nacyo njye kuba ko nzafite imodoka wewe hanzu nyimbwira ngo tuzajyana sibyo njye tugereyo purapu zibe n'iki abasinde abanywa fanta bazinywe abarya amafi baryo icyo uzashaka kiba gihari ese wera ushuko nk'uzi uzasohoka wihanganire kutanywa inzoga oya nanabyihanganira ndi wabyemeye twajyanye tugaruke wewe fanta orange hari yanganywa meze neza ikonje kugira ngo twari mu mutekano umeze neza uri safe mu byose umva sa nk'ubyemera ko sa nk'ubikina umbwira ati tuzajyanye niyo by'abasamana n'izijuru ngewe nana kugarura nge nashaka ngana subirayo ariko nge tukajyana nankemeza abajya mabangi just nini naga service se dusangiye bigutwaye iki kanuve ni kanari bituzajyana ariko nago tuzarara saa 12 zizagera tugeze Kigali turi kugaruka zitondo za nimugoro watugarutse shana izo ni zitoni nayo yego ati mane ya tuzagenda ku buryo tuzasa 11 tuzadahagurutse cyangwa saa 10
Kandi nka yanyu yarakuze, yumva umunsi ku munsi bikura. Turakayirira.
Ndaranye ubutumwa se bwa butumwa bwa butumire bwo kubugubukwe. Aho genda, umunsi wakoze amwe cyo shate ko tubugiga. Ariko mana uzansabanurire. Yego nyina njajwe te. Kora. Nje ugomba kukwigereza. Ahubwo wowe binyemerera. Urumva? Maze nzagufata ukuboko mugezeye. Sibyo. Ukuntu uri mwiza ntago wagenda utageze aho hantu. Ok, merci. Ntago nahita nkuhakanira aka kanya cyangwa ngo wimpakanire. Wimpakanire rwose. Nta nubwo nahita nkwemerera. Sibyo kuko urantunguye. Kandi mba mfite akazi urabizi. Ndabizi, ndabizi. Birasaba ko rero nicara nkareba akazi uko kameze nkareba kuri time table. Nkabipanga nkabitekerezaho neza nkaza kuguha igisubizo nyuma nimba byemera cyangwa byanga. Oya. Sinanze kujya kubitekereza ariko ndakwinginze umbabarire unyemerere. Sibyo. Niyo yaba isaha imwe cyangwa abiri nkakujyana aho hantu. Ukahareba tukicara tukaganira tugapanga n'indi mishinga myinshi buriya. Mbabona ufite ubwenge kandi burya nigakibona umukobwa mwiza ufite n'ubwenge. Nzabitekerezaho reka njye nukuri ntuzamakanira ntuzamakanira ariko nzakubwira sawa nsengere nzaba merci sawa urakoze cyane. Vitesse ngiye kubimaza ajya ngo twirirwa nsengene. Nandika ngo sinzi tuhana no kwiza bimeze nkwishimiye nta guhaga no bashaka kugumira iruhande rwanje. Ibaze nawe. Maze mbari ya gusinya n'uba ngo umuntu ngo bashakanye ngo umugabo ahaga umugore cyangwa se ngo umugore agahaga umugabo nyine hazagira igihe numve ntakigukina. Sinzi. Nase ko uhagaze kure. Nibyo nshaka. Ngenere mwikubira. Nikuwa gusa nyine ndishimye kwa nashuka nyine nicyakora arashaje ndishimye ko waje twiriwana kabugiye narashe mfite none ho rukombuze nagenda hose uragabanukaho gake ntabwo washije ndabona bizashinduka twagumanye binwa ikize ku mukundo ukaba nkunda ahubwo tubani wanjye kakagana gasuzugura ndongogwe ndumuntu umugabo nesko no kukurongora ndongo n'ubwumvikane oya nesko nge ndaye hano ngiye kurara hano narongo narongo yewe niyo niyo wanarongo gwabije biravugitse mu rurimi rwacu mitese ariko se ya iki mitambwi kandi ubunyonjijisha nyine ariko n'amasantima menshi naye nkufite intere gutuma ngira icyo nkubwira. Ubu turatuje reka nkubaze. Soso. Sinshaka gushimira kuko waramfashije bimwe bishoboka. Ibintu wakoze ngiye rwose urabizi ko nta nshuti nyinshi ngira. Nta muntu numva nizeye muri bariya bose nakita inshuti wari kuza agakora biriya nk'uko wabikoze. Noneho n'ukuntu ujye ugira udusoni noneho. Kwiyaranja ukakira abantu amavaye viana undi muntu ugufasha sha nyine warakoze pe byaranejeje byankunze ku mutima. Se utekereza ko nta kintu na kimwe nakora ku bwawe kuko nawe nta kintu utankoreye wangiriye icyizere njya muri business ndakora ndafunguka mu mutwe menya uko ibintu bikorwa uko umuntu arangura hari ibintu byinshi cyane nigiye hariya nanjye ubu ngubu mba ntegura mba mpanga kuzikorera ya rero urumva icyo kintu ntabwo ari buri muntu wese wakugirira icyizere ngo agushyire ahantu nka hariya. So niyo mpamvu nanjye binera kugukunda numva binera kukubaha nta kintu na kimwe mba nyine mba numva ibintu bikureba bindeba nta kindi ya ibintu byagukoze isoni nibyo nanjye byankoze isoni niyo mpamvu romba nkora ibishoboka byose kandi urugendo biriya biroroshye urugendo nibwo turitangiye
nzakora ibishoboka byose byo nzanshoboye ku giti cyanjye mu mbaraga z'amaboko mu masengesho uko rwego bugende neza gutuza muri family iwacu utamenyeshe ushande gushushu ku muntu umva ni byiza nyinshi tuceka banye ngusubize nari nzi ko n'ubundi uzabimbaza njyewe ntabwo nari mbizo ntabwo ariko se ko nigeze kukubwira ko hari abantu nzayashyiza gufata irembo ngenda zo bibura bimbwira ariko ntabwo wambwiye ko rewe kwindiga ku nyina mbizi ntabwo nari mbizi nanjye urumva nagiye kumva numva nyine mu rugo umuntu uhagarariye umuryango arambwira ngo tuzajya gufata irembo kandi tuzajyana nyine udupfanikira irasana n'umuntu nayo ngiye kurivuga ni mubyara wa musaza wa mushiki oya ni mubyara wa papa wo kwa nyina wabo mubyara wa so kwa nyina yego ubwo ni igishyi cyawe ase ibaze nyine nawe ngari wa nk'abantu mufite muri famiye njye nago nzi icyo ari cyo ubwo wasanga nanjye ari mubyara cyangwa ari musaza wanjye kimwe muri ibyo gusa nyina ni James ariko umujems iki cyamunyiga gusa nyina James turavuga na kamera ngo sister bitamasigaye kubona abanyamafoto mbona ni boga ipe narimbishye ariko cyamunyirika umukobwa nyaratomboye aya cyo cyo ntabwo tukiri tukikivugaho gutomboye mwaranyuzwe twaranyuzwe gusa nyine tukeneye kumubona live umuryango ureba ibaze ko famiye yanyu sibyo ni yacu batangiye guhana abageni n'abagabo niga type ya David niba mvuye ibaze noneho ariko nayo ko mpombye nk'iyo za kujere nara ku president kuri muzaza ariko uri guzira ku muzaza kuri abimbi sha umva ndabyizeye cyane kuko nzi ko nyine ari wowe muntu ubundi hafi cyane kuruta abandi bose kandi urabizi ko nanjye aho uzanyenera hose uzambona mba numva maze ariko mba njyemba numva mfite ubwoba iyo umuntu yabaye umumama none se gukora ubukwe bivuze guhita uba umumama none se wakoze ubukwe bibitegetse gute noneho cyagusetsa ko abantu noneho baba bibera hariya hanze usanga ibintu byo guhita byara nyine atari ibintu bye ariko sinzi impamvu akenshi umukobwa akoze ubukwe ahita agabanya umubano na bagenzi be niba ni inshingano nyinshi niba abona kereka ari bagenzi bawe tuvuge ari ibigare nyine ari abantu muri ama gahunda atafatika so nkawe kuko ni gute tutabonana yego byashe nanjye naza no kutwirirwa twirirwana mu kazi tugatandukana ngo burese aratashye ejo simenye ngo umeze gute uyu ni ukanabireka nkazi wawe nabo nkane hano nkagaruka gusa mba numva tugomba gutegura ubukwe bwawe tugashyiramo imbaga nyinshi tugafata amajoro tukiyiriza umva buzaba bwiza cyane buzaba bwiza cyane ndabyizeye James arategura kuzana ariko uzi ko wowe na papa mumbaza ibibazo James azaza turacyabipanga turacyabiganiraho nyine nawe urumva kuza bisaba nyine kubona mwaye y'ukuntu yagera inahangaha gusagura ubushyashya nyine urumva ko papa we ntabwo wamurenganya ntakubeshye nanjye icyo koze icyizere kiraza kubera ababyeyi urumva bari ababyeyi n'ababyeyi bakuru biyubashye ntabwo bajya mu bintu by'imikino ariko nanone batekereza abasore bari hanze aha umuntu azaza nyine icyizere cyo ni uko dufite ababyeyi nyine duhura n'ababyeyi be tukababona niyo mpamvu mba numva nanakubwiye ati mubwira azana ayafite aze mukora ubukwe ibindi muzagisubireyo kuyashaka nyine ikibazo si amafaranga yo gukora ubukwe ahubwo nyine kugira ngo abone ukuntu azana ibyo nyine arimo ararwana nabyo ariko ugomba kuza ariko tubisengere tubiharire imana kugira ngo byihute ariko gahunda z'ubukwe zindi zizategurwa uko yageze hano ahubwo ntabwo yari yamenye baraduherekeje tugeze nyine ruguru ku muhanda nibwo yangaruye ati ko wagira ndakuzi amaso ntabwo ataraye ndamubwira ati kuko ntabwo mwibuka cyangwa kwirengagiza ngo wapi n'ukuri ntabwo mwibuka ndamubwira ati ese uyu ko nawe nyine yaje ndi kubasubira ngo nyine ahita ndamutsa anyishimiye numva ndabikunze yari yimbwiye ngo twari nk'uba numva ntibibaho gusa nibwo ko ari gahunda rwa mwe ufite nyine ngo abantu ngo urubanza urabona abimbwiwe niruka kuri fone zitukupa ariko muri famiye iwacu
Nini kama wazi ni uzakuwa na njia hukati fitindi kwa honda kuyia kwa honda na yenda yirimo kujibu na ngo bang tu kuitani yeye. Aogole kanzi mwazi ni unza kusanga inda haringa kandi kwa kugufite na sanga mwa kazi. Nini jinsi kwa honda honda mwe. Bita. Aku wana unyi ne wa huo bita yino kamwezi. Jewe ni ne. Kushirahi kuboko. Bita yuko nini inda kubira wewe. Hagi zaka nuga to yongorero na agupeza. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Oya bwe Niki Ego kubunda menya honja Sha Ego Nzi kumana zose zisa kandi zireye Je suis un peu plus de temps.